reka ngusuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane udahwema kutwereka ko ubana twumutse kumunsa urereye hose waba uri mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa suranze igihugu cy'u Rwanda reka twifurize gukomeza kugubwa neza none reka tundire kuguhikaze muri inkuru ya none cyuti mukundwa rero nyemerera turebere hamwe izi breaking news natwe namakuru mashya arimo aratugeraho muri kano kanya ni inkuru yica mugongo yakomeje kugenda igarukaho cyane abakumbuga nkoranye mbaga ndetse no binyamakuru bigiye bitandukanye ni manuka ije kuba mu buryo buteye ubwoba cyane dore ko iyi bisi yaje kugongana n'ikamyo bikarangira abari bagirimo baje gukomereka ndetse abandi benshi baza gupfa ni inkuru rero yakomeje kugenda ibabaza abantu benshi bakumbuga nkoranyambaga natwe tukaba tujira kugira ngo tukugeze update z'iyi inkuru iri gukomeza kugenda itrendinga cyane komeza kugenda igarukaho cyane haba mu binyamakuru ndetse no kumbuga nkoranyambaga baga shuro kubise wibaze bazo byinshi kayo bajute se YBC yaba yaguye abantu bangahe ese abakomeretse bo baba ari bangahe si impanuka yo yaba yaje kuba yaberahe byose komeje kugenda wibaze rero raza kuza kubisobanukirwa muri inkuru yano n'icyo tugusaba no kudutega amatwi no kugira ku musozo w'inkuru kugira ngo uze gusobanukirwa neza iby'amaguru yakomeje kugenda ababaza abatari ibakeya niba ari ubwambere rero bage natureka tugusaye ukanda kuri sabone cyangwa se subscribe niwe bagirwe ukanda kunzogera kugira ngo nitujye shyira amakuru notification uzibonere mu bambere inkuru zacu uje zikurikirana gatanu kuri gatanu ibyo rukirana rero wikore kugira ngo nicyo dushyira amakuru uje uyakurikirana uri mu bambere kurashaka cyangwa se partage ya makuru yasakize inshuti n'abavandimwe mu kintu wibagirwe uko like uje hasi muri comment usiga igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane ibyizo bishimiretse nibi nabyo binenga kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye dukugeza amakuru acukumburanwa ubuhanga amakuru acukumburanwa ubushobozi ndetse amakuru yizewe cyane nkwayikaze nkuko twari tubikomojeho ni inkuru iri kugarukaho cyane ndetse n'ababaza abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga ni impanuka ya bisi yaje kugongana n'ikamyo benshi rero bakaba batunguwe n'uburyo cy'impanuka yaje kuba yabamo nkuko byakomeje kugenda bigarukaho bamwe mu baturage batuye hafi aho y'impanuka yaje kuba yabera bakaba bahise baza gukora ubutabazi bw'ibanze kuko bakomeje kugenda babitangaza ariko bakimara kuhagera bakaba basanze batandatu mu bari bari muri bisi baje guhita bahasiga ubuzima abandi bakaba baje guhita rero bakurwa muri iyo modoka ndetse bihutanwa kwa muganga ukarero ubutabazi bw'ibanze bwaje guhita ubukorwa ubw'iyi mpanuka yabaga ni ibintu rero byakomeje kubabaza abantu benshi bibaza impamvu impanuka zikomeje kugenda ziyongera muri iyi minsi dore ko hatanyura mu munsi utumvishe guhagaha impanuka yahabaye ndetse yahitanye ubuzima bw'abantu ni ibintu rero byakomeje kugenda bigaruka cyane abakuvuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye nkuko rero amakuru yakomeje kugenda bigarukaho n'impanuka idasanzwe y'ikamyo yari itwaye ifu hamwe na bisi yerekezaga i Kampala ikaba yahitanye abagera kuri batandatu ubwo imodoka zagonganiraga mu muhanda izi modoka zikimara kugongana iyi modoka yari yikoreye ifu nayo ikaba yaje kuba yangirikira mu buryo bukomeye cyane nk'uko byakomeje kugenda bigarukwaho ngo hakaba hari abajura rero bahise baza byirara mu bagenzi bari bari muri izi modoka ndetse babatwara utwabo nk'uko amakuru yakomeje kugenda abigarukwaho aba bagenzi rero bakaba basahuwe utwabo n'abajura ndetse ngo n'ubutabazi bwa polisi bukaba bwahageze ibutinze abajura ngo bakaba bahise bacika nkuko byakomeje kugenda bigaruka bikarere ibintu byakomeje kugenda bibaza abantu benshi bimwe bagenda batanga ibitekerezo bavuga ko ubumuntu mu bantu bwashize aho umuntu akora impanuka kugira ngo uze umutabara bukaza ukamusahura nibyo yari afite nkuko rero amakuru yakomeje kugenda bigarukwaho bimwe mu bicuruzwa cyangwa se imwe mwifu iyi modoka yindi y'ikamyo yari yikorera nayo ikaba yaje kuba yasahurwa n'abajura ngo aho kugeza ubu ngubu baje gucika bataramenyekana aho barengeye iyi mpanuka yabereye ahitwa Kazanga ni mu karere ka Rwengo bikaba bivugwa ko bisi yerekezaga mu mujyi wa Kampala ivuye Kisoro birumvikana ni mu gihugu hano muri kino gihugu cya Uganda ni mu gihe ikamyo yari itwaye ifu y'ibigori ku muhanda uva i Masaka werekeza Mbarara ibi rero bikaba byaje kuba byabira hano muri kino gihugu cya Uganda nk'uko
byakomeje kugenda abitangazwa. Ababonye impanuka iba ahagana mu rukerera rwo kuri uyu wa mbere tariki ya 19 kana mwaka 2024, bakaba bavuze ko abajura bahise baza abacucura abagenzi ndetse n'ibyari biri mu modoka zagonganye barabyiba bahita bacika, nkuko twari tubigarutseho. Bamwe muri abo bagenzi bakaba bakomeretse, abandi bakahasiga ubuzima, ndetse abakomeretse bakaba bahise bihutanwa ku bitaro kugira ngo ubuzima bwabo ubuge kuba bwasigasirwa hatagira undi uza kuba yapfa azize iyi mpanuka, kuko byakomeje kugenda bigaruka. Rero bakaba bahise bajyanwa kwa muganga kugira ngo bajye kuba bakwitabwa. Bamwe mu baturage batuye hafi aho iyi mpanuka yaje kuba yabera, ndetse n'abandi benshi bakoresha imbuga nkoranyambaga, nkuko iyi nkuru yakomeje kugenda igarukwaho ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'abanyamakuru bigiye bitandukanye, bakaba batanze ibitekerezo bavuga ko ibi bitari bikwiye ko abantu bakora impanuka abandi aho kugira ngo baze batabari bakaza bagasahura nibyo bari bafite, ndetse bakaba bakomeje kugenda basaba inzego z'umutekano muri kino gihugu cya Uganda kuba azashakisha aba bajura baje gusahura aba bagenzi bari bakoze impanuka, ndetse bakaba bafatwa abagashyikirizwa ubutabera bakaburanishwa, ndetse iki cyaha cyabahama bakaba babihanirwa bagafungirwa iki cyaha cy'indengakamere baje kuba abakora. Bivugwa ko impanuka yaturutse ku burangare bwo wari utwaye bisi washaka kunyura ku ikamyo, nyamara bari bamaze gusatira ikorosi ubwo yageragezaga kunyuraho yahisagogana n'indi kamyo yaturukaga aho bisi yari irimo irerekeza. Ako kanya abantu batandatu bahita bahasiga ubuzima, nk'uko amakuru yakomeje kugenda abigarukwaho. Nkuko biri komeza kugenda bitangazwa mu makuru arimo araturuka hano muri kino gihugu cya Uganda, bakomeretse impanuka hamwe na raporo ya polisi yo muri iki gihugu cya Uganda, bo bakaba bemeza ko umushoferi wa bisi witwa Nayi Batambuze yaba yari yasomye ku bisindisha, nkuko byakomeje kugenda abigaruka. Shoferi wa bisi kubera kutumvira abo yari atwaye nibyo byabaye intandaro yo kugongana n'iyi kamyo, dore ko abagenzi bamusabaga kugabanya umuvuduko akabyanga, nkuko byemezwa na Mwesigwa Arnold wagize amahirwe akarukuka iyi impanuka. Polisi yaje kuhagera itinze ndetse nta n'ubutabazi bwihuse bwatanzwe mu gihe polisi itari yakahageze. Rero hakaba ari abaturage baje kugira kuba barokora aba bantu bari bari muri iyi modoka impanuka ikimara kuba. Nyuma ariko abarokotse impanuka barenga 30 harimo babiri bakomoka mu gihugu cy'Ubuyapani, bose bahise bajyanwa mu bitaro bakaba bakomeje kugenda bitabwaho kugira ngo ubuzima bwabo bukomeze igusigasirwa. Umuvugizi wa polisi y'i Masaka Twahakasirye yemeje ko impanuka nyinshi zikomeje kubera mu muhanda wa Masaka zigahitana abantu biturutse ahanini ku makosa akorwa n'abashoferi. Uyu muyobozi yakomeje asaba abashoferi kwirinda kurenza umuvuduko uteganyijwe ndetse no gutwara abanyoye ibisindisha n'ibindi biyobyabwenge biteganyijwe ko abica amategeko nkana bazajya ababiryozwa. Nkuko rero amakuru akomeje kugenda agaruka muri kino gihugu cya Uganda by'impanuka yitanye abantu batandatu abandi bagakomereka mu buryo bukomeye cyane. Natwe twa turi tujere kugira ngo tugezeho update z'iyi inkuru. Niba ari ubwa mbere ubanye natwe rero kanda kuri subone cyangwa se subscribe, niwe wagiye gukanda kunzogera kugira ngo nitugeze dushyira amakuru notification ugeze ubonere mu bambere inkuru zacu ugeze zikurikirana gatanu kuri gatanu. Kurashaka cyangwa se partage amakuru yasangiza inshuti n'abavandimwe, ikindi niwe bagirwa gukora like kugira hasi no muri comment wasiga igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane. Ibyiza ubishimire ndetse n'ibi nabyo binenge kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye tukugeza amakuru acukumburanwa ubuhanga, amakuru acukumburanwa ubushishozi ndetse amakuru yizewe cyane. Wakoze kuba natwe rero, ciao ciao, bye bye, amakuru naka agaruka.